Iyo uvuye ikamembe umujyi wa karere ka Rusizi bigusaba urugendo rugera ku masaha 3 n'amaguru ukagera imibirizi. Mibirizi yarizwe cyane kubera ko ari imwe muri paruwasi gatulika z'ubukombe aho ari nayo yabyaye izindi paruwasi gatulika zose zibarizwa mu cyahoze ari Cyangugu. Abatutsi baho batotejwe guhera kera bamwe barameneshwa abandi baricwa. Ariko bigeze mu mwaka w'1994 ubwo Jenoside yakorewe Abatutsi yatangiraga Abatutsi bari batuye imibirizi no mu misozi yakikije nka rubona Muhanga Kaboza Runyanzovu Kigurwe Matari Mutimasi za Nyakanyinya Cyato Kabumbwe Hamunyinya Rukunguri Kimbagiro ndetse n'abaturukaga muri paruwasi ya Mushaka n'ahandi henshi bibwiye ko wahungira mu ngoro y'Imana ntacyo yaba kibaye. Nibwo guhera tariki ya 8 Mata mu gihe mu 1994 imbaga y'Abatutsi yatangiraga guhungira imibirizi bahizeye ubuhungiro. Nubwo kuhagera bitabaga byoroshye kubera bariyeri zabaga zikikije paruwasi gatulika y'imibirizi cyane cyane nko ku ngoro ahari hazwi cyane nk'aho abantu benshi bahuriraga mu busabane butandukanye. Iyo ngoro yahindutse indiri y'intera hamwe cyane ko wari umuyobozi wazo ukomeye uzwi mu cyahoze ari Cyangugu Bandetse Duari ariho yaremesherezaga inama zateguraga ubwicanyi. Nitwa Kayura Vedaste, dutangira guhunga. Nageze hano ku itariki ya 16 twinjira mu gikari kwa padiri baratwakira baratwandika. Tukimara kuhagera kuri iyo tariki hahise haza igitero giturutse muri centre ya Ngoro kiyobowe n'uwitwa Ngangura Celeste bahimba Shitani, kiyobowe n'uwitwa Gaudioza wari umucuruzi, kiyobowe n'uwitwa Dominico wari interahamwe yabandetse ikomeye, kiyobowe n'uwitwa Gamitwe ibiri yari umujandarume ndetse n'uwitwa Conseiller Pacome n'uwitwa Epafrodite n'uwitwa Kaboyi n'uwitwa Mariko. Igeze ku itariki ya 18 nibwo guhera mu gitondo haje ibitero ariko Abatutsi bakomeza kwirwana nk'uko byari bisanzwe bisubiza inyuma. Bigeze saa 9 ubwo ari suprefe yazanaga n'abajandarume ndetse n'interahamwe bitwaje intwaro zikomeye binjiranaga impunzi babicisha intwaro gakondo bakora ubwicanyi bukomeye. Uwageragezaga gucika wese ntiyarengaga umutaru kubera ko burigadiye uzwi ku izina rya Munyoni n'abandi bajandarume bari bafite imbunda buri ibiti ushatse gucika wese bakamurasa. Iyo tariki ya 18 z'ukwezi kwa 4/1994 yarangiye hano imbere mu kigo cya paruwasi aho impunzi zari ziri. N'iyi mihanda yose ikikije paruwasi ndetse n'iyi misozi n'amashyamba byuzuye imirambo y'abantu bishwe. Ku itariki ya 20 Mata umwaka w'1994 nibwo interahamwe zaje zitwaje urutonde rw'abashakwaga higanjemo abari barize abari abacuruzi bari baragiye bisha ibitero byabanje. Abatutsi bose bari barahungiye kwa padiri bicazwa hasi nk'amatungo ategereje kubagwa nako kwicwa mu mbuga iri hagati ya parking na biro z'ubukarani. Barahamagawe baritaba batangira ku muntu wa mbere bahamagara agahaguruka agasohoka nkaho ari ubukwa agiyemo. Abantu bari baramaze kwakira ko nta bundi butabazi buhari uretse kwicwa. Ubwo bwicanyi bwarakomeje bakomereje ku bitaro bya Mibirizi niho hiciwe abaganga b'Abatutsi abarwayi n'abarwaza babica nabi babajugunya mu cyobo cyari hafi ishuri ryitwa Apemi. Iki cyumba cya radio niho abaganga bari basigaye mu bitaro bageragezaga kwihisha bakihisha mu cyumba bita chambre noire niho bihishe kugeza ku iyo tariki babashuka ko haje president ngo yatanze ihumure bituma basohoka baricwa hanze. Tariki ya 30 z'ukwa 4 mu gihe mu 1994 nibwo interahamwe ikomeye yitwa Yusufu Munyakazi ubwo yari ivuye kwica mu bisesero akanyura inyamasheke ndetse n'ishangi
yaje Mibirizi maze we n'intera hamwe ze mbere yo kwica Abatutsi bari barasigaye Mibirizi abanza kubacunaguza maze intera hamwe ari kumwe nazo zirica kugeza ubwo zisiga imirambo yuzuye imbuga ya paruwasi. Hari Abatutsi bamwe bageragezaga guhunga bagana mu cyahoze ari Zaire, bamwe byarabakundiye abandi bicirwaga mu nzira. Babifashijwemo na Sibomana Siriro wakoze umurimo ukomeye wo gufasha abahungiraga mu gihugu cy'abaturanyi. Nkuko mubibona rero ibyambu byari bitatu. Hari icyambu kiri aha ngaha hagiye nkuka mu migano cyari cyo wa musaza nababwiye witwaga Bitorwa, ari nawe wambukije abantu benshi cyane. Ni ukuvuga ngo rero iyo wamagara kwambuka ukagera hakurya hariya bazamukaga muri turiya tuyira twombi kuri uriya mugano bagatambika turiya tuyira duhinguka mu nturusi hejuru. Imibirizi yari hasigaye abagore, abana n'inkomere gusa. Byaje kuba ngombwa ko bajyanwa ku musozi wa Nyarushishi, aho wabonaga umugambi ari ukubahuriza hamwe ngo bazicirweyo n'indwara cyangwa se n'interamwe zahabicire. Mu nzira igana Nyarushishi, Abatutsi bageze ahitwa mu Gatandara, hazwi cyane kubera ubwicanyi ndengakamere bwahakorerwaga, cyane cyane ibyo kwica bahungaga bagakurwa nk'ibice by'imibiri ndetse bikanaribwa barahatoterejwe. No muri paruwasi ya Mushaka ni kwakorwaga ubwicanyi bukomeye, aho nk'uwari burugumestre wa komine Gishoma Nkubito Jean Chrysostome yashishikarizaga intera hamwe kwica no kumaraho Abatutsi. Ahazwi cyane ni mu makambi habereye ubwicanyi ndengakamere, habaga bariyeri yahuzaga segiteri eshatu arizo Ntenyi, Rwimbogo na Gashonga. Abatutsi bose barokotse bakusanyirijwe Nyarushishi, abenshi bayicirwa n'indwara zitandukanye. Uwajyaga gushaka inki wese yaricwaga. Kera wari umusozi munini cyane wahozeho impunzi z'Abarundi zari zavanywa ahitwa Kibangira mu Bugarama, baza kuzubakira inkambi hano. Jenoside itangiye izo mpunzi z'Abarundi zasohotse mw'iyi nkambi nazo zijya mu kazi ko kwica abantu nk'interahamwe, zijya mu nterahamwe nk'izindi zose. Hagiye haza n'abandi baturutse mu bice bitandukanye n'imibirizi, naho abantu baho nibo baje ari benshi cyane ku buryo bahawe karitsiye yabo ahagana haruguru y'umuhanda hariya muri Makerero. Ahantu twaje naho ahantu hadafite ubuzima, ahantu hari imbeho. Tuhageze ikintu cya mbere cyabanje kutuzonga ni umwanda, kuko nta mazi ahagije twari dufite ngo dukore isuku. Nayo Croix Rouge yageragezaga kuduha, interahamwe zarazaga zigatema amatiyo hariya. Ikintu cyitwa umwanda rero murazi nyine ibiyukomoka, ikintu cyitwa macinya cyaraturangije. Twashyinguye abana magana barenze magana bishwe na macinya tukigera hano, ku buryo nta buzima mbese. Abana barapfuye bishwe n'inzara bwaki imirire mibi. Hari amatariki ubundi umuntu wabaye hano atashobora kwibagirwa. Ni umunsi wa mbere twahagereye n'umunsi wa nyuma interahamwe zarekeye aho kuza kutwica. Ari ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatandatu, icyo gihe muri 1994 aribwo Abafaransa mu kiswe Operation Turquoise mujya mwumva nibwo batugezeho. Icyo gihe batugezeho ari ingabo pewe naziteguye urugamba. Ariko amakuru twagiye dukurikirana si twe bari bafitiye impuhwe, ahubwo ngira ngo bari baje kutumwariraho kubera ko basanze misiyo bari bajemo itagishobotse. Batugira urwitwazo rwa action humanitaire, icyari action militaire bagihindura action humanitaire. Bidatinze inkotanyi zaje kwagoboka zigarurira abari barabuze ibyiringiro icyizere, zinafasha impunzi gusubira mu ngo zazo. Nubwo hari amatongo abantu basubiye mu buzima bwabo, leta y'ubumwe ibafasha kwiyubaka ndetse abana benshi bariga, abari inkomere baravuzwa, ubuzima ku banyamibirizi burasagamba.